Manwe hafi mazuta barisi yawe Dore warayiduhaye nayo rubanda ruranga Kudushaka kubana nayo rubanda ikabyanga Kudushaka urukundo nayo rubanda ikabyanga Iyo rubanda ni twebwe Tabara batuye isi mana Oya ntibakakubeshye Iraba nani emana Na buryo bareba bicaye baseka Iyo bicaye baseka iryinyo riguma kuri ine Babeshya na cyane ukagira ngo baranezerewe ariko indirimbo zabyumvore ntabwo ari indirimbo zirangira si indirimbo zifite umupaka ni indirimbo zo mu buzima busanzwe hari ikintu kimonogoje muri iyi minsi mugomba kumenya ikintu kimonogoje umuntu yajya kuvuga ngo nguri guteranya abantu nguri kuzana ibihuha uri guca abantu intege no abantu bafitiye myumvire mubanze mushyire hasi iyo turi kuganira n'abari abasaza batubwira ngo nyamara ngo inkotanyi ngo zari zarabuze ko zizatera ngo u Rwanda rwari rubizi ngo bamwe ko ngo baratungu abandi nti batungu icyo kintu nuko nababwiye nabwo kizongera kubaho ukundi ubu turajya kuvuga umuntu kubera ko bavuza uruhanda abogamiyemo agashinga ati murahubuka ati ubwo butumwa busoma iki kintu mukibagirwa ahubwo n'ubutumwa butaraza buze muri abandi basa muri bya bitabo byeranda ngo intambara zabanzirizwa n'impuha ntimugire ngo iby'abantu bavuga Haba hari inzira ebyiri haba harimo ikinyoma cyangwa ukuri wowe umunzani upimisha upima ku ikintu umuntu yavuze ari ikinyoma ubivana he murayira ngo dukomeze dusinzire hari ikindi kintu mugomba kwitondera mukanyika ari gusakuza gasakuza gasakuza nyamara burinduriye ntabwo ari yubusa iyo abantu bakiza kumenya uburyo bashakishwa na guverinoma vugira buriya ahubwo ngire mbona ari umukenguzamateka n'umusenateri ntabwo kuba avuga ndahamya ko atari urwanga bikorera kuba agira impungenge z'akana kari kukoze ngo kajye ku murongo ntabwo ibyo ari kose ikintu namuhora ndababwiza ukuri ko uko turi ngo ubwo abana b'Imana ngo bateranaga ngo na shitani yari abarimo harya mbabwiza ukuri kugira ngo ubupime umunyarwanda nyawe nk'uko iyo ndirimbo byumva ari bivuze kuba bateranye ntabwo bivuze ko bose babagiye gusenga oya ntabwo bazatuma umuntu umeze nkande
bazatuma umuntu wibombaritse wiyubashye abantu bafite strategy nyinshi hasi no hejuru je narabwiye ngo na group WhatsApp nshobora kubamo na na group yari yose nabamo kubera iki ntawe nizeye nshobora kukwizera wowe wo muri kumwe simunze uhereza telefone yawe simunze aho musheringa amapicha ntabwo mbaze n'amafoto ibyo rero ntabwo ari kuvuga ngo wenda se nuko ntizera abantu ahubwo impungenge ndazihorana uwo nshobora kwigira ikizere ni jewe bwa mbere wamara kunyereka ko nawe ugira ikizere tukaba twahuza ariko nkurikije amabandi turwana nayo buri munsi oya nagiye mbibona kenshi cyane ubwo rero mahubwo mutega amatwi mumve mukanyiko ntabwo arira busema twagiye tubona byinshi kandi nange nuko ngo cyakora aramutse arengereyeho bashaka kuba tyano warengera ariko sije rwose avugaho birumvikana mu busobanuro ni ibintu byumvikana bana kuba umuntu arajya avuga ngo wamutera amabuye oya icyo ntimutseho ba bantu rero bari kumva ko tutazavuga ibintu bitonde ntabwo dushaka kuzango twaratunguwe twaratunguwe ni yabo basaza ni bayigumana ariko ubu tugomba kuvuga ikintu cyarike cyose kugira ngo turebe ko ni amakenga twari dufite ni bisanzwe kuba dufite amakenga nicyo cyerekana ko dukanuye ijisho pano umuntu kuza aho ngaho ngo ari buze gusenga ngo umuntu ari buze kuvuta ijambo twiza ngo birahageje oya iyo nzira ntabwo iri gucamo ikindi ntimuzagira impungenge umuntu wese unyohereza message mfata screenshot nkareba profile yashyize kuko sije wenyine uzaba uyifite uwo munsi niba ari nange bizagaragara ko ari umubeshyi ariko iyo profile ndayifata narangiza nkabika message yiwe igihe byagaragaye ko ari ikinyoma nange biranyora mba n'umuryange tohoza byoro ntimwumve ko dupfa kugenda gusa oya siko bimeze ikindi niba hari abazi ko babyishobore bazabyikorera bonyine okay ariko ku giti cyanjye siko ibintu byakagombye kugenda kanze gato ariko ubutumwa bw'umuvandimwe bwo ngomba kubusoma uko byagenda kose nta mpungenge zibayo ngomba kubusoma pe okay nko nari mbivuze rero hari umuvandimwe jewe ntabwo nzasuzugura amagambo abantu bama jewe ubundi mu bintu bijyanye n'amakuru no guperereza icyo nicyo kintu cyane kindi mugomba kumenya nuko mutagomba kwirara na karege warubishinzwe imbere n'inyuma mu gihugu no hanze no hasi y'ubutaka na he hose no mu kirere ibyo ngibyo mwabonye ko bamugize ugomba kwirinda rero bamutumye ku bantu yizeraga b'inshuti noneho umuvandimwe yagize ati komera bako courage et toutes mes félicitations pour le combat que tu es en train de mener turagushyigikiye umugabo witwa Mugasa waramwumvise Mugasa ni umunyarwanda ufite ubwenegihugu bw'Ububiligi aba muri Marawi niho akorera businesses afite amafaranga menshi nta munyarwanda ukorera muri Marawi utamuzi muvuze kubera ukuntu akorera inkotanyi ahungeta abanyarwanda bakorerayo niba hari umuntu uzi muri Marawi wamubaza harya ngo ibitujya tubyumva ngo tubireke ngo twibasiye abantu muri ibeshya we uwo mutego ntabwo tuzawugamo nimudushaka mutwita abanyamunwa abazimuzi yes ariko duvitaho turi kujya Mugasa twigeze kujya kumusaba inkunga yo gushyigikira urugamba rwo kubohoza u Rwanda tubimubwiye yaraduhitanye ngo ibyo bitabapfu ntabirimo mwumve twaramwihoreye ariko icyo gihe aboroheje bo bagiye batanga buhoro buhoro nyuma reka inkotanyi zizamwegere zimusaba kuba umukuru wa diaspora mu Rwanda haza kuza ibya bya bintu ngo byo kwihesha agaciro no kwihaza mu byo ntaza nibwo Mugasa agiye mu banyarwanda bose baba lirongwe abatera ubwoba ababwira ko utazashyigikira gahunda y'inkotanyi azava muri Marawi akajya kureba ahandi akorera mwabyumvise icyo gihe hirya no hino abanyarwanda barishwe abandi baramburwa ibintu byabo byose kandi uyu ni impunzi mujye mwumva titre y'impunzi biyambika
nibwo kubera ubwoba abanyarwanda bo muri Malawi bayobotse mu gasa n'inkotanyi sinahamya ko baziyobotse n'umutima wabo ariko byabaye ngombwa kugira ngo buke kabiri binabye ariko byo kuba ngo yabotse ngo ntibabiyobotse ngo n'umutima wabo kucyaba abantu batahagurutse ngo bareguye umuntu kose bari kumuregahe niba inkotanyi zarafasha ambasade ya Malawi zikayigarurira impunzi ati turabica niba bitagenze uko nguko mujya mwumva ukuntu abantu bakoresha banda makosa ibi birasa na bya by'abantu bajya bahatira mikoro mu Rwanda ukababwira nibyo bari buze kuvuga bakamara icyumweru bari kubi broker Imbibuze kubera ko muri uru rugamba turimo kurwana intwari zigomba gushimwa uretse nyine ko ubu ari kare atari ngombwa kuzisakuza ahubwo ibigwari nka mugasa bigashyirwa ku karubanda mbona uhereye kuri ibingu haye uyu mugasa wamuteguraho ikiganiro mu magambo yawe dore ko imana yaguhaye imana yo kumenya kuvuga kose mukabyara mu harundi rurimi mvuga jewe rutari kinyarwanda ubwo wasanga aribyo nta wamenya ngo uwambaye ikirezi nta menya ko kera za ntori nono ziri yahura niba hari umuntu uziyo uzamubaze hari umusanzu hari umusaza wari utuyeyo nyuma yaje muri Amerika bamwitaga ntabwo ndivuze niryo bose bari bazi yafashaga cyane opozisiyo izina rye ndibutse nazakubwira undi wari ariyo nawe wafashaga cyane yitwa yakoraga Arusha ataha muri yakoraga nawe yarafashaga cyane banaka na banaka basimburanaga muri Malawi kandi bose barahabwaga kugeza ubwo kujyayo bihagaze tere iba libre puru inkotanyi ku bwa mugasa nanjye nabaga muri Malawi ari kubumba ndakamihorere baby hagomba kuba hari ikibazo umuntu atakwirengagiza cy'abasaza wenda bafite umutima wo gutanga ariko batazi ibirimo kuba kuko aya ma YouTube ntibayageraho cyo kibazo mujye mubanabasura mubegere ubundi mwumvishe kuko hari gihe abantu babacuruza inzuguru bameye ibindi bituma tunavugana ni nk'amahomvu kuri bo ajya kumva muti wakajwe gusa Malawi naho nyine niko byagenze hari abantu avuze ngo ntibasubirayo abantu baho bahera mu cyaragati mugasa ababohoza n'iterabwoba ryinshi c'est dommage uba yari bisobanuro waba ukeneye wambaza gusa amazina yanjye si ngombwa kuyatangaza nta nayo navuze nayo abandi sinayavuze keretse uwo mugasa watoye ingeso ariko ushatse kugira abo mvuganayo hari amazina naguha uretse nyine ko kugira ngo hari ahantu utobore uvuge ntabwo byoroshye yambaye nkamuhungiro kandi ariko uwabona uko yongera guha icyizere abantu bo muri Malawi yaba akoze komera rero turi kumwe urakoze nawe muvandimwe urakoze ibintu ntazajya nirengagiza nibi umuntu kuvuga ngo ibyo bintu ngo ubutumwa ujye usoma nta kibazo nimero ya telefone mbanyifite n'ipice y'umuntu mbanyifite ntabwo ari giye ugiye gine utunze iyo nimero ya telefone mu gihe umuntu yaba mbeshye cyangwa akaba ari yankota nyinjiriye kumushakisha biroroha ntabwo nimero igiye uyitunze ndumwe amaherezo twazayifata noneho rero ibi murumva ko ni bya bindi muri kuvuga ngo nta na kimwe tuzasiga umuntu wese uzi ko ashobora kwihisha mu mashyaka ya opozisiyo aturangaza agashaka guprofita ibyago by'abanyarwanda kugira ngo we yigere ku nyungu ze ibi ngibi tugomba kubihagurukira simbabeshye none hari ingingo y'uyu munsi iragira iti ko bitoroshye Nyaminga ugendana uburozi ni igisabo gisendereye uburozi kirutwa n'icwende
ribitse amavuta akuze. Mwabivise. Nyaminga cyangwa ba misi babunzwa n'uburozi gutanga uburozi. Bameze nk'igisabo gisendereye uburozi. Kirutwa n'icwende byuzuye cyangwa ricagase amavuta akuze. Simbizi niba muri kunyumva, simbizi ba muri kunyumva. Hamberaho. Aba gahari ibisabo nta nzara yabaga ihari. Habaga hari amata, habaga hari amavuta, habaga hari byose, habaga hari inka byose byabaga bihari. Na mu Rwanda rw'ubu niko bimeze. Baragenda rwose, baragenda bagatura abakobwa, ukabati dore umukobwa we, dore umukobwa, dore igisupusupu. Wa mukobwa nawe akishima kumva ko ibyo bamujyanyemo rwose ari igitangaza, ko azaserukira igihugu ariko atazi umukino agiye gukina. Bakageraho bakamwigisha, bakamuvanamo ubumuntu, barangiza bakamupakiramo uburozi, ibya Nyampinga bikaba ibyo kuroga. Ku buryo abakobwa b'Abanyarwanda bariye bose yahatambutse uhita uvuga ati dore nguwo mutemba na tuzi. Abatemba na tuzi bariya aho bajya hose ubabonye barabitaza kwa ngo umuntu ati dore umukobwa mwiza, dore umukobwa waremetse, umukobwa ufite imico myiza. Ahubwo ubu umuntu arabareba ukiruka. Kubera iki? Bagenda n'uburozi. Nawe ibaza kuba wabona igisaba aho giteretse, wibwira ko harimo amata ugasanga harimo uburozi, ukabona nabo bwahitanye. Aho wajya ubona igisabo wajya wiruka. Niko abakobwa b'Abanyarwanda bameze. Iki gihugu rero kibisayangana ibitekerezo ari zero, nguko uko igihugu gipfuye. Igihugu cyubakiye kubisayangana. Hehe, twubatse Kigali, twubatse convention iriramo bande yinjiza amafaranga y'Abanyarwanda, itunze Abanyarwanda bangahe. Kubatse amahoteli dukubura imihanda, igihugu kibisayangana, babyita gute mu Kinyarwanda gitomoye. Igihugu kibikayangana ibishashi rwose, wagera ukavuga ngo dore ibintu, dore igihugu. Ngicyo gihugu cy'u Rwanda kibisayangana, ariko bitaba mu bitekerezo. Ku buryo byagiye bikagera no mu bantu. Makaricara ati dore ya nkobe, inkobe, inkende. Ati dore ya shempanzi. Kubera iki? Kubera ko ndi kubabwira ijambo. Kubera ko rero umitwe yabo ari igihugu kibisayangana, igihugu kibikayangana, niko bwenge bwabo. Ntabwo bazi ko lokontoni. Subwo navuga gute? Kanze ndebe gato, hano hari container irimo fruit. Hano harimo strawberry, harimo mango, harimo ibikini biki. Ushobora kubivanamo hano ukabishyira mu kindi kintu. Igifite agaciro n'imbuto zirimo hari. Igifite agaciro n'imbuto zirimo hano. Ntabwo igifite agaciro ari iki. Nacyo kigira agaciro ariko kigahawe n'ibirimo hari. Barafata ibigoryi bikaza aho ngaho kuri YouTube, muri chat n'ahandi, ukabona umuntu bintu ari kuvuga, wamwitegereza. Ukibaza uyu muntu mu by'ukuri. Gusa wahuza sura. Amasura meza cyane. Wakumva ibintu birimo n'ubwenge n'umenyi bafite. Ubwo abashebuje. Nakwica. Nyumvira umuntu, nyumvira ngibyo. Ibi bintu no byaragiye bigera ku muntu bita mwise neza Josiane. Mwise neza Josiane. Umwana araza arabahiga, Abanyarwanda baramukunda. Ariko kubera ko mu bwonko bwabo harimo isura. Ubumenyi ufite ntacyo buvuze. Ubushobozi ufite ntacyo bwo kuribona isura gusa. Nacyo kibarimbuye, nicyo kibavanye. Kuri bo isura. Isura ishobora kukugira generali, isura ishobora kukugira doctor, isura ishobora kukugira manager, isura ishobora kukugira byose. Isura ni byose. Ku maso. Ntabwo bareba ikiri mu mutwe w'umuntu. Josiane bamugeranije na zangaje. Babuze icyo bamunenga, bashaka kukunenga bakunenga hariya.
ngico gihugu cyabaswa kinjije igihugu rero kisura kibisayangana bitekerezo zero Josiane icyaha ko wowe ntabwo usa neza ntusa nabo dushaka poteli yambare hari umunyamakuru wigeza kurira ndamure bara munyamakuru niba ari cyeje gipindi yakoraga kuri televiziyo aho shebuja yamwirukanye kuri ya nyuro avuga ko abishye video tubihiriza ama video asa nabi n'umuhutu harya muragira ngo tubapfukamire tubinginge kanga burya sibuno mwumva cyagihugu umunyamakuru ibyo avuga n'ibyo akora nakazana gashoboye aziziki isura yageza kugira nk'iyamakuba baramukubisa ubuhiri gyusupu supu waririmbye bakaririmba yewe nakagame n'umuryango we bakaririmba bageza kujya muri Rwanda Day bageza bajya muri Rwanda Day byagenze bite aturiya ntazankurikire nabyumvanye abandi bantu ku maradi ati uriya ntabwo yanci inyuma mutwe usa kuri ati nashaka ririmbe nka Rusufero Yusupu supu ibyabara bimushakiye no kumuburabuza mukasho ibiki n'ibiki kwango bamuvanemo bya bindi byuko agitekereza kubanza ko ajyana nabo muri Rwanda Day ariko je sinjya nyita Rwanda Day muri wa munsi w'ibyago akaga ku Rwanda kaba katembere amahanga mukanyiko barashinze umunsi umwe ati reka da turiyasa namukweje ibigoryi ibicucu mukwege mushakashatsi mu dokteri w'umuhanga wagaragaje ibikorwa byinshi kubera ko adafite rya zuru abo bantu simbize nta kindi kintu muri bo nta kindi kintu aha nta kintu kirimo ibyondo nibyo birimo n'abantu bivangura ritihishira kuki ku muntu ngwasa namukwege cyose nige wa mugira nka mukwege na umva muri bigo ryo muvuka makarasa n'ingaji cyakora nigende nyina Amerika ibarusha ubwenge nifata izingaji ikazikoresha zikaba zishobora kubabwira mwebwe kubera ko mudafite ubwenge ubwo mwe murasa n'inyuma y'ingagi mbivuga gute wowe murasa n'inyuma y'ingagi umuntu ukamubwira ukuri akaburike no cyakora ibyo ngibyo bishobora kubabaza aba bantu cyakora nge nize psychology kandi ntabwo nigeze nyitsindwa ubwo kugira ngo umfobye jyewe umanure uminimize kugira ngo nemere ko ari byo simbize ubwo nabandwaye nka malaria imyaka 10 narabyuka kugira ngo ibyo bintu bingemo rero na ntibifata icyo nzi cyo gusa jyewe nzi ko niba hari abantu beza bariho niheraho ujyana ikirega kijyana bati makwa yakoze ijyano yavuze ko iyo agiye kureba abantu beza yiheraho mwabigoryi ntabwo mbatutse niko muri niko mumeze ngiza mpamvu rero tuvuga buri munsi zituma igisirikare igipolisi inzego izo ari zo zose zifata ibyemezo bya bigo bya leta y'amabanki biki n'ibiki babandi bagaragaye amadini yabo abahagarariye ibintu byinshi cyane n'ibyondo n'ibyatsi byabo babanza kureba aho nababwiye aho se n'uwacu n'umuvantara kibura se na mitende abari muri babandi tubeshya kubacitse ku icumi mumbwira igihugu kimezo harangiza ukaza kumbwira amahomvu ngo hari ibyo turi kuvuga ngo bihinge ndababwiza ukuri ko ubu utabona aho ibintu bigana n'akazi ke none urebe igitangaje rero ngicyo kintu kibashyira hasi kubera ubwenge bwabo buke kubera ko badashobora gutekereza baragenda bakavuga ati nubwo turiza y'amasura meza ariko ikintu cyo gupfundika amategeko ntacyo twashobora bagashaka abawundi evode burase evode nawe mbabwire muri ibigoryi
ibintu byose mukora muri ibigoryi niko njya mbita ko nta kindi kinabita baharangiza kuvuga ati ntitwabishobora kadushake vote mwisuzume mwirebe muniseki ibi ntimuzabihagarika ibi byo kuvangura abahutu n'abasa n'abahutu mukabishyira habona niyo mpamvu tugomba kubarwanya twivuye imbere n'inyuma yo mpamvu njye mbagara je ntabwo nshobora kujya mu mwobo kubera mwebe rwose ndababwiza ukuri kwa igihe kizagera n'aba bazungu bakajya bagira isoni zo kuba ko bari babazi bitambo bizabaho ari igihe kizagera ku buryo n'abana banyu bazajya bahinduza amazina watasanga mwitiranwa igihugu ntabwo igihugu gishobora kugera ntaho gishobora kugera ntaho igihugu cyagera kiwe n'abantu b'ibigoryi bameze ku ngugu warangizwa ngo tugiye kujya kubahungita kubera ko umuntu yakubwiye banze hungete mama wawe banze wihungete wowe ubwawe ntabwo ari bya bindi turabizi ko muri ibyihe muri amabandi ibyo bishobora kuza bikarasa abantu bigaturi ariko ntabwo ibi bizagumaho naba kigenda mu byo ibyo ni byabo bafite ibyo biceka ariko kuri jewe iyo nyama y'ubwoba narayiriye ndangije ndayinya ndayihamba sare mukomere mujya amahoro y'Imana ya mukunzi wanyu mako mwumve iby'inkotanye n'igihugu Banyaminga ari abantu babunze uburozi bameze nk'igisabo gisendereye uburozi barutwa n'icwende cyagase amavuta kuze murakoze rero kandi mugire amahoro y'Imana ari mukunzi wanyu mako tuzongera n'ubundi ejo ibiganiro ndi gutegura bijyanye amashimwe gutwa n'ibitekerezo byanyu tuzongera tuganire kandi tuve mu bwoba ibyo bintu bishire nimusigarane n'aka karimbo ka byumvore agapande gatoya ubundi mfunge na hejo murakoze bye Come on.